kuryama no kubyuka ni imbabazi z'Uwiteka. Bene data, igitondo cyiza kandi cy'umugisha kuri mwe mwese dufatanya gusangira ifunguro ry'umunsi kandi rya buri gitondo. Insanganyamatsiko uyu munsi wo ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere mwaka wa 2025 ku wa kabiri iragira iti Imana nikuzamura abantu bazabazanya ngo bigenze bite. Imana nikuzamura abantu bazabazanya ngo bigenze bite. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, reka tubanze turirimbane indirimbo 123 igira iti Yesu ni wowe musa mbonyemo. Niturangiza dusome ijambo ry'Imana. Yesu ni wowe musa mbonyemo, amahoro nifuzaga, najyaga ntashaka sinyabonye gasuhuza Uwiteka. None ni Yesu nawe ari n'izina remera, umunezero ibonekera
Haleluya, haleluya, haleluya. Munezero n'ibyishimo bene data bibonekera muri Yesu Kristo, niko uyu muririmbyi yaririmbye aravuga ngo none ni Yesu maza wenyine, ngo nta rindi zina nemera kuko ubugingo n'umunezero bibonekera muri we. Nta handi twabasha kubibonera usibye muri Yesu. Ahandi hose ni imiriho, ni imibabaro, ni ingorane, ni inguma, ariko muri Yesu ni amahoro masa. Reka rero bene data, uko tubagejejeho insanganyamatsiko y'ifunguro ry'umunsi wa none, dusome ijambo ry'Imana twihuse muri Yosuwa. Ibice ni bitatu, dusome kuri 7 honyine. Haravuga ngo Yosuwa ibice bitatu murongo wa 7, haravuga ngo Uwiteka abwira Yosuwa ati uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli bose, kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose. Ariko ubwire abatambyi bahetse isanduku y'isezerano uti nimugera ku nkombe ya Yorodani mumanuke muhagararemo. Amena. Twongere dusome hakurya hafi ku bice 4 murongo wa 14, ndetse dusimbuke dusome kuri 18. Aravuga ngo uwo munsi Uwiteka akuza Yosuwa mu maso y'Abisirayeli bose, baramwubaha nk'uko bubahaga Mose iminsi yose yamaze akiriho. 18, abatambyi bahetse isanduku y'isezerano y'Uwiteka bavuye muri Yorodani bashinze ibirenge imusozi amazi ya Yorodani, aherako arasubirana, asandara hose arenga inkombe nk'uko yari asanzwe. Amen. Dusoreze mu gitabo cy'Ingoma za Mbere ibice 29 umurongo wa 25. Haravuga ngo Uwiteka yogeza Salomo cyane imbere y'Abisirayeli bose, amuha icyubahiro cy'ubwami kitari cyabaye ku mwami wese wamubanjirije mu Bisirayeli. Amena. Burya nta muntu ushobora, bene data, nta muntu ushobora kuzamuka mu ntera Imana itabimufashijemo cyangwa se itabyemeye. Burya ubuyobozi bwose butangwa n'Imana. Iyo yagushimye, niyo abantu batagushima irakwimika, hanyuma igasigara ikumenyekanisha mu bo uyobora. Iyo yanzuye ko ikuzamuye, abantu basigara babazanya ngo bigenze gute. Ushobora kuba nawe wisuzugura, ariko Imana yo ikwemera mu kazi batakwemera, ariko Imana ikakwemera ndetse ikanakwemerera ko nawe wabasha kubona promotion. Imana ikwemeye, promotion ziraboneka zigatangwa, ndetse hari igihe usanga promotion zitangwa ureba ugasigara, ariko Imana yabyanzura bagasigara babazanya ngo mbese uriya ni mwene kanaka. Reka nkubwire ko nimba Imana yarakuvuzeho ijambo ryiza izasohora, uko yabanye na Mose na Yosuwa, nawe izatangira kugukuza imbere y'abantu. Ndakwifuza ko Imana yagusubiza nawe ukazamuka mu ntera. Imyaka umaze muri uwo mwanya birahagije, ikirageze ngo nawe wimuke, Imana igukuze, ikuzamure imbere ya bene so. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi ritugirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu, icyifuzo cy'uyu mwene data ndakweretse, arifuza nawe intera, arifuza kuzamura. Mugire neza, muzamure, amaze igihe abisengera. Musange kandi umushyigikire, umwaka azabashe kubona nawe promotion nk'uko abyifuza. Urakoze, urakarama, bana natwe muri byose. Shimira icyubahiro byawe none iteka ryose mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Mwari kumwe na mwene so ku bisanzwe muri Yesu Kristo, Bishop Apollinaire Gakombe, shumba mukuru itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda, ICCR.
Imana y'amahoro ibane namwe, bifuje kugira umunsi mwiza n'akazi keza. Shalom shalom, ndabakunda.